Umurongo wa mbere: abantu batangiye kugwira mu isi, babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza, barongora abo batoranije bose. Umurongo wa gatandatu tubwira ngo: Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Umunani: ariko Nowa agirira umugisha ku Uwiteka. Imana ishimwe cyane, amen, haleluya. Ubundi ubusanzwe ibyaha iyo tubikora bitubera byiza, wumva biryoshye, wumva ari nta kibazo, ariko iyo ingaruka zije niho utangira kubona ko icyaha ari kibi. Dusomye aya magambo, ariko aya magambo ashaka kutwereka neza ko ibyaha abantu bakoze babikoraga bumva ko ntacyo bibatwaye, ariko byanze bikunze babona ingaruka ibabera mbi cyane. Umutwe w'amagambo, aya magambo se twasomye, umutwe w'amagambo ni uvuga ngo kwirinda ingaruka z'ibyaha. Ese ushobora kwirinda ingaruka z'ibyaha gute? Gukiranuka uyobowe n'Umwuka Wera, ugakora ibishimwa n'Imana, kugira ngo n'ubundi utazagerwaho na za ngaruka z'ibyaha. Ibyaha byo ni byinshi, kandi icyaha cyatangiye kera. Icyaha cyatangiye muri Edeni. Iyo dusoma igitabo cy'Itangiriro ibice bitatu, hatubwira uburyo Shitani yaje mu shusho y'inzoka, yoshya umugore. Amaze koshya umugore, barangije baracumura. Bamaze gucumura, icyaha kiratangira. Kimaze gutangira, umuvumo uhita utangira kuboneka. Ijambo riravuga ngo: "Wa mugabo we, uzajya urushe gututubikana kwawe kuzaguhesha umutsima, wa mugore we, uzabyara urushye." Izo zari ingaruka z'icyaha mu gitabo cy'Itangiriro ibice bitatu. Niho tuje guhera kugira ngo ino nyigisho ize kumvikana. Noneho umuvumo ugera ku mugore ngo: "Wa mugore, uzabyara urushye, kandi muzarindisha mu gitaka kubera ko arimo wakuwe." Shitani yaje afite intego yo gutandukanya umuntu n'Imana no kwica ubusabane. Arakomeza, urumva yahereye mu gitabo cy'Itangiriro ibice bitatu, arakomeza arazamuka, ageze kuri kino gice twasomye. Abana b'Imana n'abana b'abantu bari kumwe, ariko nanone ntabwo bari bahuje imico. Hari igice cy'abana b'Imana, tw'umutwe w'amagambo tubwira, usomye ukamanuka iyo mirongo. Hari n'igice cy'abana b'abantu. Noneho Shitani, kubera ko yari afite umugambi wo kwica ubusabane bw'abantu n'Imana, aragenda ageze hariya ku gitabo kwa kiriya gice cya gatandatu, arangije yereka abana b'Imana ko burya bayobye, bibeshye. Arangije arabereka, bareba ku ruhande inzira ijya mu ijuru. Hari izindi nzira Shitani yerekamwo abantu, abyita byiza nyamara ari bibi. Arangije abana b'Imana ngo bareba abana b'abantu, babona ni beza. Barangije ngo baragenda, barabashaka, babyarana nabo, bashinga imiryango, barororoka. Ariko uko bagendaga bivanga, ni nako bagendaga bagwiza ibyaha. Bamaze kugwiza ibyaha, ugeze ku murongo wa gatatu, Imana yicuza icyatumije mu muntu ngo baze kuyoborwa n'Umwuka Wera. Imana iravuga, ntibumva, bakora ibyo bishakiye. Imana iravuga, ariko ntibumva. Ukomeje gusoma, ngira Imana yicuza icyatumije mu muntu mu isi, kuko icyo Imana yari igambiriye kugira ngo umuntu akore atari byo yari ari gukora. Bibiliya iravuga ngo: "Sibyo nibwira kubagira si byiza, ni byiza, si bibi." Niba koko warayobowe n'Imana, ukaba ukugerwa n'Imana, uragomba kuyoborwa n'Umwuka Wera. Guno mutwe w'amagambo, hari ingingo ebyiri zishyigikira iyi ngingo yo kwirinda ingaruka z'ibyaha. Icya mbere, kuyoborwa n'Umwuka Wera w'Imana. Wayoborwa n'Umwuka Wera w'Imana gute? Gukora ibyo Imana ishaka, ukiranuka, ugendera mu mategeko yayo. Icya kabiri, kugira umugisha imbere y'Imana. Iyo uyobowe n'Umwuka Wera, uba ukora ibyo Imana ishaka. Icya mbere, ugira umugisha mu butunzi, mu rubyaro, ibyo ukora byose Imana irazirika bibamo. Nasomye ijambo ryavuga ngo: "Mwegere Imana, izabegera." Kandi iyo ubanye n'Imana, ibana nawe, ikaba mu byawe, ibyawe bikagenda neza, amen. Mu rwego rwo gucuruza uburyo umwete, ibi bishaka kuvuga iki? Niba abantu barahindutse babi cyane, ni iki kiri kuguhindura muri iyi minsi, kiri gutuma ukora ibyawe n'amaso y'Imana? Ni iki kiguhinduye gituma ise wibagirwa aho Imana yagukuye? Garuka bigishoboka, kubera ko igihe cy'imbabazi kigiye kurangira. Ukora ibyo gukiranuka, ukora ibishimwa n'Imana. Uyoborwe n'Umwuka Wera, amen. Utayoborwa n'Umwuka Wera, ukayoborwa na kamere, ibihembo by'ibyaha ni urupfu, nta bugingo. Indirimbo zawe zose zizaba zeru, gusenga kwawe kuzaba zeru. Ariko nuyoborwa n'Umwuka Wera w'Imana, icya uzagira umugisha mu rubyaro, mu matungo, mu buhinzi. Ibyo uzakora byose Imana izabibamo iguha imigisha, amen. Imana rero irusheho kubana nawe. Icyo musabira ni ukuyoborwa n'Umwuka Wera w'Imana kugira ngo n'ubundi tuzabone ubugingo mu izina rya Yesu.